Wasoje se mama? Ni fast. Ririya shyamba niryo barimo. Uranyumva? Ugiye kugenda ubasange. Uzongera kugira gute? Kugaruka hano. No. Ndagukunda. Ejo nzakuzanira undi mama. Nzakuzanira undi mama azajya kwitaho, azagukunda, azajya gutekera igikoma, akujyane ku ishuri, sibyo? Kandi azagukunda ndabizi. Ejo rero nzakuzanira undi mama. Urino ntabwo azajya gukubita, kandi nanjye nzajya mba mpari, sibyo? Ntabwo azajya gukubita, nzajya nkuba hafi. Inzara turazishoje, ndabona nzigize neza, ariko nyine nawe ujye uzitaho uzice, nta muntu nk'umungana nawe utazi guca inzara. Use nkubwiye ngo uce izanjye wazica cyangwa? Nabishobora mama. Wabishobora? Okay, ubutaha uzanshira. Noneho mwana wa wambaye neza, ahantu tugiye kujyana, sibyo? Hari ikindi kintu nshaka kukubwira mbere yuko tugenda. Urabona ubuzima tubayeho, sibyo? Tubayeho neza nta kibazo pe, ariko dushaka ibyisumbuyeho. Hari undi mugabo ngiye gushaka, sibyo? Ariko ikintu nshaka kuzankorera, ntabwo nshaka kuzigera uvuga ko uri umwana wanjye. Uri umwana wanjye ndabizi, sindi mama wawe, ariko nshaka ko uwo mugabo atazamenya ko mfite umwana. Ngiye kumushaka afite umwana, icyo nshaka ni uko mukura we imitungo yindi, nzahita namugura akamodoka. Ese mama ntabwo tuzaba? Wowe uzaba uri hano mu rugo, niyo nakuzana ngo tubane, nzakuzana nk'umukozi mu rugo, njye ngufashe, sibyo? Ushakire n'undi ugufashe, ariko ntamenye ko uri umwana wanjye. Uransezeranya ko uzabivuga? Urabyemeye mwana wawe? Okay, urakoze cyane. Urufunguzo rw'imodoka rwawe ufite? Okay, tugende ahantu nshaka ko tujyana. Karibu Esther. Ahe, sine wakabwawe. Sinakubujije kwinjira mu nzu adahari. Mama ntibiga, njye ndi mama wawe. Papa yambwiye ko ndi mama. Yakubwiye ko ndi mama wawe. Wese uko ubizi uzi ko ndi nyoko. Uzi ko ndi mama wawe? Aho mama wari urahazi? Urahazi? Cyaraguhazi? Urahazi. Genda rero umusangeyo, umubwire aza guhirwa. Uranyumva neza? Kandi nugerayo umusuhuze, okay? Sohoka genda. Sohoka. Ntunyirara. Ntago kanzi ngo ndi nyina. Urabona nta soni gafite. Ubukirwa kabaho gafite nyina. Nyina uretse nze nkwereke. Ndaje nka karange kazambona. Kazambona. Sawa. Ndashonje kandi nkunze. Nizere ko kurema mwamenyeranye. Twaramenyeranye, umwana mwiza sheri. Bruno naramukunze cyane, bamutuma akagenda, mbega afata nk'amahoro pe. Tukanasangira byose. Cyiza cyane. Ari yeza. Bruno se? Aracyari ku ishuri ntabwo araza. Ntabwo ukimenya amasaha umwana agera ku ishuri se? Nzi ko aba ari kubera ko akuze cyane, ariko nta kibazo. Niba ameze neza, nta kibazo umwana. Icyo cya mbere yameze neza ku ishuri iragenda, amafaranga y'ishuri kigende barayatanze. Ese ko mbona utameze neza sheri? Ameze neza cyane. Iminsi yose turaganira nkabona sinzi ibyo uhugiyemo, utekereza iki? Sheri ndamuhangayikiye Bruno. Ndamuhangayikiye Bruno. Ese urankunda ukanyizera cyane? Ndagukunda cyane. Uranyizera? Ndakwizera cyane. Niba unyizera rero ntabwo wakabaye uhangayikira umwana kandi dufatanyije kumurera. Burya ibyo ntukabitindeho, ndagukunda kandi ndagukunda na Bruno, nta kibazo. Okay chérie, ni byiza cyane kandi ndagukunda n'umwana wacu ndamukunda cyane. Urakoze cyane chérie, ndagushimiye. Yego. Gusa chérie, shima Imana yampuje nawe. Nzoga n'umwana mwiza Bruno. Bruno ndamukunda cyane, ni umwana mwiza, aranyubaha kandi nanjye mukunda. Imana ishimwe, nari mbizi ko Bruno uzamwitaho. Ni byiza cyane ko ubizi rero, ntugahangayike ibyo ko ufite umugore mu rugo. Mami! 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 Ngo mami, kumbi igihe cyose mwahereye n'iyi mitwe mwankinaga. Ariko reka nkubwire wa mugore we, imitwe yose mwapanze. Chérie, oya chérie, Nta kintu nshaka kumva. Ntabwo ari ibyo nkubwire. Nta kintu nshaka kumva hagati aho ngaho, gusa ibyo mwapanze bizabapfubana. Ntabwo ndumva neza ibintu byawe, nakubwiye nguki? Uzi ibintu umugabo uriya agiye gukora? Mami mbabarira. Esther mwana wanjye, ndagukunda cyane. Sinabona icyo nkora muri aka kanya, ariko wumve ngo urambabaje. Mama mbabarira, ntabwo nari mbizi. Sinakubwiye icyo tuje gukora hano, nakubwiye ko ngomba kwitwara gute. Ko ntuzigera mwitamo. None kubikoze ngana. Mama nyine ntabwo nari mbizi ko ari muri salo. Ubu si imodoka nakwemereye ndacyari kugura. Mama mbabarira basi. Oya, uri umwana wanjye n'izo telefone. Uri umwana wanjye, si umwana wanjye, nanjye ndabyemera sinabihakana. Ariko nakubwiye ko tuje hano kurya imitungo y'umugabo. None atumenye nta na miliyoni ndagira kuri konti. Ibyo ni ibiki? Ariko kanze nkwereke, ntabwo nahomba gutya. Mama wambabarira. Mwana wa nakubabarira ko sinahomba, ntabwo nabyemera. Reka nze nkwereke icyo ngiye gukora, ntabwo nabyemera. Sha Mige nyine naje kugusura, ariko ndi kubona bwije amasaha akuze, ariko sinagenda nkaba abandi nakubwiye icyo cyanzanye. Nari nje kugutumira nyine mu bukwe bwanjye. We ntambizi kandi. Sha nyine mfite ubukwe ngiye kubana na Aphrodis. Aphrodis? Aphrodis. Araba atari wa wundi nzi. Nyine ni wa wundi watutse ngo ni imbwa. Yari abanyamwana mwiza. Aphrodis. Aphrodis. Gusa nyine nta kibazo nubwo bintunguye kandi amahirwe masa. Mwarabiteguye ariko bigeze na kure. Sha bigeze kure nyine, urumva tugeze ku rwego rw'ubukwe, niyo mpamvu twatangiye gutumira abantu. Ya nanjye nzakubwira uko mbishoboye nzanabitaha. Ariko hari ushaka kubwira nakoze. Wakoze iki se kandi? Sha nta mafuti nakoze, urabizi uri inshuti yanjye ntacyo naguhisha, sibyo? Yego. Ninjiye muri uru rugo kandi ndabona ufite umwana w'umukobwa. Ndabizi. Ahubwo se warwinjiyemo gute nuriya mwana w'umukobwa? Wahora n'icyo wa mukobwa? Sha nyine umugabo wanjye yakunze ko mfite umwana w'umukobwa. Ndashaka ukuntu ntahomba imitungo nashakaga n'ubundi. Sicyo nakoze. Wakoze iki se kandi? Ariko Mige nawe wabaye umunyamahano koko. Sha naramwishe. Wishe nde? Umugabo wanjye. Kangira ko mbaye ninde yarabikoze. We umva, ndetse noneho nzi ngende iranyamabi mpite nyikodinga. Okay, ntihanganire. Harya wari uri kumbwira? Shani ndakubwira ko umugabo wanjye ndamwicishije. Waramwicishije? Nabonye nyine yamvumbuye ibyo nakoraga, ibyo nshaka. Umugabo wawe mwararanaga mu buriri uramwicisha? Ako Mige wigize inyamabi. Umva nkubwire ukuntu byagenze. Yamenye ko afite umwana. Ahita yigira ngo hari ibyo agiye kunkorera, ibyo nshaka kugira yose nzabigeraho. Nanjye nk'umuntu mpita nshaka icyo gukora kugira ngo ibyo nshaka mbigereho. Nyine ko iki wowe wahise umutanga ukamwica. Yari afite wenda ikindi kintu ari bugukorere. Mbwira, uri umuntu nanjye, uri umuntu nkanjye, nari bukora iki? Ko iki nyine wowe wahise umwica? Kugira ngo nyine ibyo nshaka mbigereho. Urumva umutima wawe ntacyo gushinja. Urumva nta nkuri. Ntafite ikibazo ntabwo naba mbikubwiye. Ndaryama nkabura igishotsi gusa nsinzira. Inshuti yanjye ariko sinzi nyine, sinzi ko uzarucika pe. Kuko uri inshuti yanjye sinagushyira mu mabi yanjye. Genda wikomereze ubukwe bwawe, nzanabutaha nibikunda. Nanjye nkomeze ndwane intambara nkoresha umugabo wanjye. Sha sawa rero ndabona bwije, reka ntahe nyine. Tugende nkurikize. Kandi wakoze kunsura. Nahamagaye ntabwo wanyumvaga. Agasuzuguro kanuka. Igihe naguhamagariye ntabwo wanyumvaga. Ndakubuza izi nzuzi imbere yanjye. Jya uvuga, si ufite umunwa? Ntabwo wanyumvaga? Niwe ndi kubaza, ntabwo wanyumvaga? Cyangwa aya matwi ntabwo yumva nzayakuruguture neza. Mbwira, usubize. Ntabwo wanyumvaga? Ntabwo wumvaga? Papa wawe urahazi? Mama wawe urahazi? Ntaho uzi? Nimba rero utahazi, uranyumva neza Bruno? Ubu uri kumva neza, ibyo ndi kukubwira ugomba kubikurikiza. Ugiye kumvira hano mu rugo rwanjye sinkigushaka, urumva? Sindi mama urabizi. Papa wawe na mama wawe bari ahantu hamwe, sibyo? Uragenda urabasangayo. We nta nkwereke. Urabona ririya shyamba? Sombwira ko utahazi, ririya shyamba niryo barimo. Uranyumva? Ugiye kugenda ubasangeyo. Suzongera kugira gute? Kugaruka hano. Sinzongera kubona hano. Wanyumvise? Ndagenda. Enda tumuke ute? Bruno uretse ngwino hano. Ngwino hano. Uhagaze hano nze nkuzanira ibintu ujyana, ntabwo ndi umubyeyi gito bigeze aho. Kubyo nakubwira ngo ugende, nta mwenda n'umwe nguhaye, sibyo? Mbona wishyuye iki? Urezwa n'iki? Mbwira niki kikuriza? Izuri mu biki? Niki? Urajya he? Sinakubwiye aho ujya. Nakurangiye ishyamba ujyamo ugasangamo ababyeyi baryamye. Wanyumvise neza? Nyine barapfuye ndabyumva, sibyo? Ariko uragenda urababona muhite mugumana. Ntuzagaruka, siko mubwiye? Akira. Genda, toka. Ihute. Papa na mama ko bapfuye ndabasanga. Ebana, hari akantu nari nakarajije. Nari meze nabi. Ni neza mari, ni neza. Ako mari, oya mari. Nangireka gucomora mari. Awu we nagubona ko barapanza yaje mari. Ndabyumva ariko nawe ntabwo wantobora mu bivemo. Aho kabisa. Ebana mani. Ako mani naye jo uzi kukawa gusa ntabwo uzi kugura. Uraho wasa. Iyo babusha yadukubise diro ujya ubona ataduha amafaranga wowe ure ntiwanagura n'akantu uraho wasa. Duheruka se na misesha. Aya njye ibyo bintu bye ntabwo nyambyemera mani. Ejo nzashyiraho riko ntukagire ikibazo. Ejo akira so ejo ndakwiteze. Azazana ibintu by'imikino hano. Kubikora ruzungu nshuti yanjye. Itabira phone ni yanditse. Fasha. Mabuja araduhamagaye. Wande? Mabuja, aho kugira cyabonetse. Itaba mwana mwitabe wumva. Halo. Yo. Yewe wana ni poweri kabisa. Sana arabi kabisa usibye ko nyine umuntu nyine ababizi nta kazi kabagaheruka n'iki n'iki. Ni danje. Bivuge neza. Wa wundi turamuzi cyane. Uwo nguwo ku ikarita y'isaya turaza tumusibaho. Mabuja ntubizi se ni ruzungu kabisa. Turakumva. Mabuja iyo diro tureta tuyirangiza nta bintu byinshi kabisa. Nizere ko nyine nawe ufunga ariko wakora. Cyakoze. Umufungo upfa kuba uhari uyu mugoroba kabisa. Sawa. Umve rero ma. Umva. None reka mane nazimye karuka. Sinakubwira. Reka nkubwire. Iyi diro tugiye kubikora turi seriye. Nta bintu by'imikino kandi reka nkubwire. Ngiye kukwereka none aho mpera kagamana. Jya gufata kubikoresha ahubwo. Ngiye kukwereka aho mpera kaga reka tugende. Reka tugere ko ndahita nkwereka ahantu mpera kaga. Bwana kabisa nta bintu by'imikino. Turete tumurangize. Ari n'umutamiro urimo. Uriya nta mutamiro. Uzi uburyo udakunda inzoga? Ni ukukaza ntara ku kabari. Noneho nkazahita mwivi. Nta bintu by'imikino. Umva sha, ni gahunda. Nta bintu. Umva, nizere ko mwahageze. Niba mutaragira amafaranga yagabanya, muranyumva neza? Hahandi. Okay, ya, kamubasange. Kamubasange. Ariko ndi kubona mabujaje. Umukire wacu ntabwo ajya gutemba. Ntabi kabisa. Ameza mabuja. Ese ko muba mwatuje mwanyihoreye? Muba mubona nta kazi mufite? Ako mabuja ntabwo uzi uburibwe tuba turi hose nawe. Ntuzi ibintu byo mukavumo, ntuzi ibintu bibayo se. Ndabona bisigaye ari bwanjye. Mbazaniye amakuru. Namenye ko Bruno akiriho. Umwana umugabo wanjye. Nzi ko yapfuye ubundi. Icyo ni None ikibazo. bambwiye ko ahari kandi yarakuze. Urumva atari ikibazo? Ni ikibazo kabisa. Ndashaka ko nawe rero mugenda mukamukora nk'ibyo mwakoreye isi. Murabyumva mute? Mbona ukuvuga ngo mabuja ikintu cya mbere, icyo ni ikibazo toto kabisa. Ni ukugenda tugahita tumurangiza, ni nko kunywa amazi cyangwa kuzimya buja. Mubizi ko tutajya turaza muse mabuja. Ndabizeye amaraso umwami ni menshi, mwakoreye ibikorwa byinshi nabibonye narashimye. Kabisa. Ariko nawe uzajya ugira akantu ushyiramo. Akantu ndakabaha nta kibazo. Nzabageraho. Sawa kanigendere. Ubwo nizeye ko ejo muzanga kumwaka. Ariko mabuja uzagira gutya. Uko mwambwira kose nzabikora mwakoreye akazi. Ebana ni byiza abantu kuba mabuja azashyiraho atwaye. Wari yararenze. Akazi ni byari ubu. Mbona ukuvuga ngo rero ejo nuguhita tumufata gahita turangiza. Uruzingo man. Uriya wapi ni nko gukuraho. Ahubwo reka tugende ahubwo mwana ejo gahunda duhite tuyihuriraho. Uri kumva? Gahunda tuyihuriraho kabisa. Kandi noneho nta gukerererwa. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nakihanganira ko umwana ungana kuriya yakangiza umupangu wanjye. Bibaho. Ntabwo nabyemera. Naravunitse cyane. Namenye amaraso menshi. Sinakemera ko umwana rero abyangiza. Ngomba kubikora neza. Katinga kaba kazanye ibintu by'ibikino twere tuba twishakira amafaranga. Wagasoje se man? Ni fast man. Ariko tena kweza man. Bangita neza. Umutinga ruracyari ruzima. Urikuza ndakwereka ndakubwira jino kandi ngo mutware neza mwaretse tukabaha amafaranga, mureke tubaha amafaranga, abanyamagambo ibintu by'imikino hano nyine turabaha amafaranga, sibyo bizana twishyirane. Haguruka wakira, haguruka se. Wegenda wekomanga nuko. Nkomangera amasaha. Bite mada? Ni byiza. Amakuru se? Ni meza. Ayanyu se ko mbona muzi mwamukuru yambitse mukomanga ku nzu yanjye kuriya bite? Tuje hano kubera impamvu ituzanye nyine rwo utayitumenye. Impamvu ni Njyewe uranze? Okay, nabuze. Yes, uyu nguyu uramuzi? Uyu musore uramuzi? Wowe uyu mudamu uramuzi? Anzi he? Uramuzi, yes. Wumvise ko akuzi kandi uvuze ngo ntabwo umuzi wowe. Nangira ahantu anzi njye simuzi. Uyu niwe wanyiciye ababyeyi. Aha. Nakwiciye ababyeyi? Wari ukivuga ngo uyu musore ntabwo umuzi. Ntabwo umuzi nari Ntabwo umuzi? Uretse gatoya. Mumbwiye ko utamuzi? Nta kibazo. Okay, ndaje. Okay. Ababaho urabazi. Abanyamagambo wowe kabanyamagambo. Ababaho urabazi. Gabanya amagambo. Umbwiye ko uyu musore utamuzi, ababaho urabazi. Niwe ndi kubaza. Uyu niwe wanyiciye ababyeyi. Uyu nguyu. Uyu nguyu. Uyu nguyu turebana. Bruno. Uyu ni Bruno wakuze? Bruno. Ntuvuze ngo ntabwo umuzi ngo Bruno. Uramuzi? Ndamuzi Bruno. Umwana wanjye. Uyu niwe wanyiciye ababyeyi. Bruno bivuga gutyo. Njye nakwikiye mama wawe. Ndakura. Ni umwana wawe. Umwana wanjye Bruno. Umwana wawe. Okay. Uyu niwe wanyiciye ababyeyi. Okay, urabihakana wowe. Okay, tuza. Uretse gatoya, ntuvuze ko utisha ababyeyi. Uretse nze mwumvishe. Ntuvuze ko uyu nguyu utamuzi. Uyu nguyu ndamuzi ni Bruno n'umwana. Uramuzi, zamura bya bimenyetso. Reka tuzamure ibimenyetso. Zamura bya bimenyetso. Birahari, wowe bigushinja wowe. Nyine ko ikiba wahise umutanga ukamwica. Yari afite wari ikindi kintu ari bugukorere. Kubesera? Ko iki nyine wowe kugira ngo nyine ibyo ushaka bigere. Urumva umutima wawe. Amajwi isaha yawe we tu. Hari ikindi wongera kurenza kuri hano. Hari ikindi wongera kurenza kuri ibyo ngibyo. Abonye wanakomeretse. Wicara aho ngaho. Hari icyo urenzaho wowe? Dufite n'ibindi byinshi. Dufite ibimenyetso byinshi cyane. Ibintu byose wakoze rero. Isaha tuvugana ikibyimba kiramenetse. Kiramenetse ibyo wakoze byose. Ubwo wowe ikintu ugiye kudufasha tukujyana. Iyi ni ingaruka y'ibintu byose wakoze. Amaraso y'inzirakarengane wamenye. Ngo wumve ko tugiye gushyikiriza. Niko. Mfasha. Wowe Bruno. Hano si wowe kingana. Wowe imbere. Wowe fata ibyo ngo. Wowe haguruka sha. Kandi wowe nakubwira. Impamvu yatugende. Ntabishakaga. Nabikoreshejwe no gushaka imitungo mwambabari. Gushaka imitungo tuyishakira kwica abantu wowe uri Yesu. Mwambabari.